Ibi byabaye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu tariki 29 z'ukwa 12/2023 mu gace kazwi nko mu Biryogo mu murenge wa Nyarugenge mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali aho uyu mukobwa avuga ko yaramaze gusambanwa n'umugabo bumvikanye amafaranga 200,000 nyuma yo kumwogoshesha no kumugurira inzoga y'urwagwa y'amafaranga 300 ngakamuha amafaranga 200,000 bari bemeranyije ngo uyu mugabo yamara gukora ibyo akora agahita amufatira icyuma kayamwambura yanyogoshesheje yanishije twarambiye ngo afite ahantu ho kuba ari iwabo nari mbikumbuye ako nari nkumbuye n'amafaranga nkagiye nari mbikumbuye ntagiye nyine mbona nyine menerivare niba nemeye yahise yajyana ahita azana icyuma nawe mpande kure Mu gushaka kumenya amakuru y'amashira kinyoma uyu mukobwa yagiye kutwereka aho bamusambanyirije ku bikarito aratujyana tugezayo mu gahege ni icyuma aho yagikuye ni aho ngaho uburiri nyine ngo uburiri mwabonye ibyakingishije aho nyine ni ibingibi nyine gutya gutya abaturage bari bari hafi aha ku isaha ine z'amanywa nabo bashimangira ko babonye uyu muhungu ko kavuye gusambanya uyu mukobwa ndetse ngo yamufatiyeho n'icyuma uyu mukobwa asohotanga avuze induru avuga ati umuntu arandongoye afatiraho icyuma n'amafaranga y'imbere arifite arabijyanye urumva nikaso ndabasi arabikoze koko ngo arabikoze ndabareka murebere aranga ngo wapi ngo ajye mu buyobozi avuga ngo ntabwo njye mu buyobozi turamuzi dore aho hangaha mu Tesalonike akora iki nta kintu agira dore aho yicaye hangaha nta kintu akazi agira n'abari bari hano bo bayafata cyane gutya gutya we yageze hano njya ayo ubwo mu yakuri muri babike mu kema kumurikira yageze gutya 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 ko nacyo yagifite uwe bwiwe n'abari kuri se baryamanya kandi kumwishyura numvise nkaho ngo itasaroma niko nwe rimwe mvuga nuko twabikurikiranye arimo avuga ngo ngo ni saroma mu rongo nuko iyo ndareka ko buriya buri none umuntu w'indaya wenyine ntabwo yabyikorana bose nteka ko baba ari indaya no gushaka ko ngo yamwambuye twa twa yamwaka niba atayanywereye akuvuga yanamuguriye urumva anigiye muri yamwatse yamusize akazi akamugurira akanamwogoshera we yaguze inzoga mbere yego nyine yambye ngo hano hose ni iwabo reka nkwereke n'ahantu yahereye ntabwo ari ahangaha urafata indi videwo uduhe hano hepfo kujya hari ahantu ujyanye ati hano hose ni iwacu ibyo ngibyo byo ndabishaka uyu nyambara ahubwo jya yagura indi ukayambara utoza maze yabikoze yakiguriye ibifite mu ntoki z'umubiri ibi ni byo byatumye twegera umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Biryogo Bwana Antoine Munyaneza atangira dushimangirira ko uyu musore bikekwa ko yasambanyije uyu mukobwa bamuzi ngarika asanzwe afatwa nk'igihazi muri aka gace ari nayo mpamvu bakomeje kumuhiga bukwari bimenye mu kanya saa sita zuzuye ko uwo mudamu waturutse mu karere ka Gisagara yaba yasambanyijwe ariko ntabwo nabihagarara kuko ntabwo nari mpara asambanywa nuko abivuga ikiri nk'uko mwamubonye yasinze avuga ko yasindiye mu baturanyi bacu epfo mu Gitega akaza kugera hano muri aya masaha avuga ko yasambanyijwe n'umuntu bita Salomo turamuzi nawe ni umuntu ugihazi kibaho ngaho ariko duhora tukumira buri munsi rero ntabwo nemeza ko yasambanyije uretse kuba ari kubivuga gusa Salomo ntituzi aho ari twamushakije twamubuze ariko ngira ngo kuri gahunda ihari ntabwo turifuza ko abantu badasinda ngo bakore ibikozasoni nk'uko
amabwiriza abivuga by'umwihariko gusindira mu ruhame n'icyaha ubwacyo wamusambajije ntituri kumubona rero turashishikariza abantu kudasinda kutanyuzaga ngo basinde ngo batikuzo nuko bajya babivuga ese gahunda ya tunweresi muri aka gace yaba yubahirizwa ku ruhe rugero Antoine Munyaneza umunyamabanga cingwa bikorwa waka kagari arakomeza tunweresi ni gahunda yo kugira ngo abantu bamwe gake agashoboka kuba basha kugasoma ndetse naho binashoboka abantu babyihorere kuko n'ubundi muzaga ntabwo ari nziza birumvikana ugasoma akabunane atabona umutima ukareka agerageze kunywa gake kadashobora kugira icyo kamwangirizaho kazangiza ubuzima zirateza ubukene n'ibindi byose bitari byiza turagira inama abaturage rero yuko rwose iyi gahunda tumaze iminsi mu bukangurambaga bayigira iyabo ubwo twakubukaga muri aka kagari ka Biryogo ubuyobozi bwari bugikomeje guhiga bukwari uyu musore wari wisubiriye mu kabari gaherereye mu murenge wa Gitega ngari naho bagurira zino nzoga z'urwagwa banavuga ko zikomeje kugira ingaruka ku baturage batari bake ari nacyo abaturage baturiye hafi basaba ko bakagombye guhagurukira ikibazo cy'izi nzoga z'inkorano zikomeje guteza ikibazo cy'umutekano muke muri aka gace BTN TV mu kagari ka Biryogo mu murenge wa Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi kubera ubushobozi buke no kutagira mikoro yabafasha kwiyubakira inzu uyu muryango wa Hagenimana Faustin ugizwe n'abantu barindwi ngo maze imyaka n'imyaka wibera mu nzu yabasaziyeho igiye kubagwaho dore ko ngo babuze uko babigenza babonye inzu igiye kubagwaho bayitega inkingi maze bapfa kuyibamo kubera amabura kindi no guhebera urwaje kuri ubu ngo bakaba bahora biteguye ku isaha n'isaha izabagwaho ikibazo cacu ni ubukene iyi nzu kuyibamo ni uguhumiriza kuko natwe dutekereza ko isaha ku isaha tushobora kuja kubona twabone tuguyeho bitega inkingi nuko nabonye igiye kungwaho kandi ntarabasha kubona ubushobozi bwo guhitanya ivugurura bumvika se tukaza hanze tukarara twiceye no hanze buriragwaga nyene ubwo nyene kumva ndo yiguye tukabona amazareze hamwe twibumbira hamwe handi wende hamwe hadatura amasa katugeraho tuke hangana nko kubura ne yacaba rikirago turyamaho tukaba nk'abahagaze nk'ahantu hano bitewe n'uko bagerageje gucinjura bashaka kwirwana ariko bikanga uyu muryango urasaba ko watabarwa ukaba wafashwa kugira ngo ubone aho wikinga uve muri iyo nzu igiye kubagwaho yadufasha umuntu akaba wenda yadufasha nk'akantu umuntu akaba wenda yapfa no kubumba bumba niyo kabara kama batatatu ariko umuntu inzu ntizatwica ngo dupfe twese abaturanyi b'uyu muryango nabo buravuga ko bahangayikishije cyane kuko uri mu kaga gakomeye aho bagusabira gutabarwa dore ko nta kindi bafite cya urengera kugira ngo uve muri iyo nzu igiye kuwugwaho nyine tumburiragwaga ngo umuyaga gwahuma tuti tuzaje gutabura imirambo muri iriya tuti sabaye buziko bahari bamurwanyaho ngo nawe shobuza gute ngo yenda kuzayo kandi ubuzima bwabo buhagaze nta kundi bakwigenza barakoze biranga no kugira ngo baryabaga n'igihe baburaye ukundo bahangaritse nabo n'ukuri uko bagira byarabayobeye kibazo tugira ati cyanziguye yabagwaho tukibura bavuga ngo bese yabaguye ho muriye kandi mwabivuga abayobozi bano bavuga ngo mwaye muriye kandi natwe ndabuje ubuzi dufi iyo mbungenge tugira gatuti nkarita rero yabarwanaho kagiye gukunda uko yabafasha wenda twe nta ubushobozi tugira kugira ngo umuturanyi wawe ape wagize ngo sibibazo naho bufite so kubura kugira wa ufite ubushobozi ukaba hariya ntabwo byashoboka rwose ntabwo leta niyo yari ikibazo cyaba ikagikemura akaribahira abahiriza none twagira gute ngatwe umuyobozi w'akarere ka Musanze Nsengimana Claudie yavuze ko bagiye gusuzuma ikibazo uyu muryango ufite kugira ngo ube watabarwa mu maguru mashya iyo nzu itarabagwaho ni byiza koko ko muba mwageze kuri terrain yego mukagira ibyo mubona ndetse mukaba mwanabikora n'ubuvugizi biribuze gusaba ko nsaba amakuru bagashaka uyu Faustin bakareba impamvu donc umwihariko we kugira ngo tumenye niba hari gikwiye gukorwa kuri we birashoboka ko umuntu yava mu cyiciro kimwe koko aho kugira ngo azamuke agasubira hasi niyo mpamvu navuze ngo icyo kigomba kwitabwaho uretse kuba uyu muryango uvuga ko hangayikijwe no kuba inzu batuyemo igiye kubagwaho baranavuga ko baheze mu gihirahiro kuko ngo aha batuye hagonzwe n'umuhanda ariko bategereza ko bakwishyurwa ngo barebe ko babona ahandi bakinga umusaya ariko baraheba aho basaba inzego zibishinzwe gukurikirana iki kibazo Gaston Irembere BTN TV
Abatuye mu murenge wa Rutunga bavuga ko babangamiwe no kuba nta muhanda ubahuza n'umujyi wa Kigali ndetse n'utundi duce bagira ko dore ko bimwe mu biraro ngo byagiye bicikagurika ndetse n'imihanda nayo ubwayo ikangirika nk'uko babitangarije BTN TV. Muhanda kabisa na bibona muhanda ni warapfuye cyane kabisa ukabona nkatwe mu muhanda duhuza na Kigali umuhanda umeze nabi warapfuye ingaruka zo ziba nyinshi. Nk'ubu urugero imvura iguye umuhanda ukuzura nk'abantu bajyanye amata imbuto i Kigali urumva zirangirika ni ahantu baci kuko umuhanda uba wapfuye w'i Kigali Rutunga rwose nta muhanda dufite ushobora kutugezayo nk'uko umuvandimwe yavuze dufite umuhanda ariko ntabwo uva ziriya zajya ukomera ukaza ugahita ukagira kaje vuba ariko iyo uhageze usanga nta muhanda urimo nta modoka ziragenda ikiraro cyanyuritse ni ikiraro cyane haje hacika buri kimihanda ntago ikora bakomeza bifuza ko ngo bakorerwa ubuvugizi bakaba bahabwa umuhanda kugira ngo ubuhahiranire n'utundi ducinge bashe koro turifuza ko leta dukora ubuvugizi umuhanda ugakorwa n'ariko bya bitworeze iterambere badukore kiriya cyane ka muri cyo cyaba kidufitiye akamaro badukoreye umuhanda munini uduhuza na Rurindo ukaduhuza na Gikomero na Ndera koro Umunyamabanga nshingwabikorwa bwa Nsabimana Matabishi Desire yatubwiye ko imwe mu mihanda yatangiye gutunganywa bityo yizeza abatuye muri uyu murenge wa Rutunga mu karere ka Gasabo ko bagiye kubona umuhanda mu minsi ya vuba nane mvuga umuhanda n'uburimo urakorwa harimo abantu bari gukora ikibazo cy'abaturage ni uko umuhanda bawubakira ukaba kaburimbo ibyo mwege n'amigambi ry'umujyi wa Kigali kugira ngo aba baturage babe babasha kwiteza imbere cyangwa gukura imwe mu myaka babejeje bayigeza ku isoko ngo ari imwe mu bikomeza kugenda bibabera imbogamizi kaba ariho bahera basaba ko iki kibazo cyabo nabo cyakwigwaho kikaba cyakemuka nge ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.